Jean-Claude nagira ngo ngushimire kuba mwampaye umwanya wo kugira ngo tuganire hano Libramont ahari foire y'ubuhinzi n'ubworozi imurika ry'ubuhinzi n'ubworozi mukunze kuza munagira ngo nkubaze nk'umuntu w'umunyarwanda uko mwasuye iyi imurika ry'ubuhinzi n'ubworozi muri make nabo mwazanye n'impamvu muhitamo kuza ahangaha umwanya ni wawe ya murakoze cyane ni ku nshuro ya kabiri koko dusuye imurika bikorwa cyangwa imurikagurisha rya Libramont ni imurikagurisha cyangwa imurika bikorwa riri ku rwego rw'uburayi ku buryo ibihugu biteye imbere ku rwego rw'uburayi biza bika abantu bakerekana ubuhanga n'ibyavumbuye ku bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi ni igikorwa kidufitiye akamaro rero cyane cyane nkatwa aborozi n'ikipe ndi kumwe nayo kuko iyo tuje tugasura tubona aho abandi bageze tukareba tekinoloji bakoresha kugira ngo batere imbere natwe tukaba twajya kuzikoresha iwacu ni igikorwa cyiza rero twasuye haba mu bijyanye cyane n'ubworozi tukareba iterambere aho rigeze tukareba amatungo bafite tukababaza ibibazo bakadusubiza bityo natwe tukaba twabasha kubyifashisha kugira ngo tujye gutegura cyangwa kuba twabisangiza abandi bari mu mwuga wacu tukaba twakorora by'umwihariko nkatwe twasuye turaborozi b'ingurube twabashe guhura n'aborozi b'ingurube babigize umwuga bakatubwira uburyo aho bahereye aho bageze amatungo bafite ubwoko bafite ibyiza byabwo uburyo bayagaburira uburyo abayeho natwe tukaba twagenda tukabyifashisha mu kujya kureba ibikorwa ni ibijyanye n'ingurube gusa mwasuye cyangwa oya iyo turi hano turareba umuntu yasura imurika bikorwa areba ibintu byose tukareba ibikoresho dukenera mu buhinzi n'ubworozi tukareba uburyo bagaburira amatungo tukareba n'andi matungo twasuye inka nziza zimaze kugeraho mu gutanga umusaruro haba inyama n'amata tugasura amatungo magufi intama ihene ndetse n'amatungo yo mu rugo tukaganira n'ababigize umwuga cyane cyane abahanga babirimo bakadusangiza baduhaye inyandiko zanditse cyangwa se amashusho bityo natwe tukaba twabyifashisha mu kuba twaganiriza cyangwa twasangiza ubwo bumenyi ku bandi turi gukora kimwe kuko twifuza ko igihugu cyacu natwe gitera imbere tugakoresha ikoranabuhanga mu byo dukora byose niki kiri muvanye hano uyu munsi mutari musanzwe mubona ni byinshi ntago navuga ibyo twanasuye ubushize turaza tugasanga hari ibindi byiza bagezeho nka buriya nka ziriya nka twarebaga bazanye inka nyinshi ubushize wenda byari mu mpera za covid ubona nta bworozi buhari n'ubu wenda twaje amatungo magufi nk'inkoko n'ingurube bititabiriye imurika bikorwa kubera ikibazo cy'ibyorezo biriho kandi badusobanuriye ariko baratwereka ku buryo bw'ikoranabuhanga amashusho inyandiko tukabona koko bateye imbere ikindi ikiza umuntu yasangiza basigaye nuko abantu barabyitabira hano batubwiye ko abantu barenga 1,000,000 birashobora gusura iyi foire ku munsi bishatse kuvuga ngo ni byiza ko natwe utubera umuco wagiye ureba ababyeyi bazana abana babo ukabona urubyiruko rurabyitabiriye kandi natwe iwacu turifuza ko urubyiruko koko rwinjira mu buhinzi n'ubworozi bakabikora ku buryo bw'umwuga ku bw'ibyo rero dufite byinshi byo kubasangiza ariko n'uburyo wababiteguye usanga biteguye neza basobanura neza ku buryo natwe twabivanaho isomo rikomeye kandi bikaba bisa naho bijya guhura n'ibyacu kuko natwe mu Rwanda ubu turiho turaso nibwo twashoje imurika bikorwa nk'iri ry'ubuhinzi n'ubworozi ubu rero ni umwanya wo kugira ngo koko ubutaha nitujya kurijyamo natwe aho tuzajya kumurikira tuzaba dufite byiza byinshi tubereka kuko hari byinshi twungukiye hano ntekereza ko n'abo twazanye hari byinshi bungutse cyane cyane nk'abantu bari bahageze bwa mbere hari byinshi wabonaga koko bafitiye amatsiko kandi nabo bazagenda baboneye igisubizo aho bazanye ni bande bashinzwe iki kubera iki mwabahisemo ya ni ku nshuro ya kabiri n'ubushize twari twazanye itsinda ry'aborozi abantu bari mu ruhererekane rw'ubworozi bw'ingurube kuko nibo mpagarariye hano rero tuba twazanye abari mu bworozi by'umwihariko abashaka kuba wenda bavugurura icyororo
kongerera agaciro umusaruro dukora se kuko harimo nk'abashaka gukora inganda cyane cyane zitunganye inyama z'ingurube hari abafite amatsiko yo kubabona uburyo bavanga ibiryo by'amatungo kugira ngo tugere ku musaruro ariko by'umwihariko ni abantu bagize ishyirahamwe ry'aborozi b'ingurube mbanazanye Anita Kanyange nawe urumwe mu bikorera ibijyanye n'ubworozi mu Rwanda nk'umugore w'umunyarwanda waje hangaha mu Bubiligi Libramont uhavanye iki niki cya wabonye mu bishya cyangwa se mu bisanzwe abo mwahuye mwaganira iki umwanya ni wawe murakoze banyita Kanyange Anita ndumwe mu bategarugori bakora umwuga w'ubworozi bw'ingurube mu karere ka Rwamagana nkaba ndumwe washoboye kugira amahirwe yo kwitabira Foire de Libramont n'ubwa mbere shoboye kuyizamo ariko ni ukuri nashoboye kuhigira byinshi kuhabonera byinshi mbere na mbere nuko icyo nashoboye kubona nuko natunguwe no kubona ku mugabane wacu wa Afrika turi muri bamwe bo muri Afrika bashoboye kwitabira turi abanyafrika ni ukuri wabonaga ko ari ibintu bigaragara nk'u Rwanda ikingiki cyangaragarije ko ari ikintu kidasanzwe ku gihugu cyacu numva twakangurira n'ibindi bihugu byose kuko ibyo byose Afrika aho tugana mu buhinzi n'ubworozi n'ahantu umuntu wese yakwifuza kugera urebye aho abangaba bageze mubo mwahuye nabo mwaganiriye iki amatungo wabonye ameza ate niki ujyanye mu Rwanda mu byukuri mucyo nashoboye kubona ahangaha nicyo mvanya ahangaha twashoboye guhura n'abandi borozi babigize umwuga babimazemo imyaka myinshi bashoboye kutwigisha no kutwereka ubundi bushobozi bwo kubera experience babifitemo kugira ngo natwe tube twabigiraho tube twabijyana iwacu dushobore kugira aho tuva naho twagera mu birebana n'ubuhinzi n'ubworozi Kanyange ni gute wagiye muri kano kazi muri ko kwikorera mu bijyanye n'ubworozi bw'ingurube ingurube uyu munsi ni itungo ki mu gihugu mu Rwanda murakoze mu gutangira nashoboye gutinyurwa n'abandi kuko ibyo byose ubu ngubu umutegarugori ahageze ntabwo umuntu yakagombye kugira icyo atinya kuko aho tugeze ubu ngubu umutegarugori muri domaine zose nibaza ngo turashoboye naratinyutse nk'uko abandi bose batinyutse ntangira mu birebana n'ubworozi bw'inkoko mu nyuma nza guhindura njya mu bworozi bw'ingurube kandi ibyo ari byo byose aho bugana ubu ngubu itungo ry'ingurube urebye aho rigeze ni itungo rishobora kugira aho rikuvana n'aho rikugeza kuko urabona ko n'abantu bagenda bitabira ubwo bworozi cyane ko n'abantu bagenda bamenya agaciro k'iryo tungo ari nayo mpamvu twifuza kuba twava mu bworozi cyangwa waguma mu bworozi ariko ukaba watangira no kongera agaciro ku nyama yose ituruka ku ngurube Alexi Mbaraga nagira ngo nawe nk'umwe mu bikorera ibijyanye n'ubworozi bw'amatungo magufi mu Rwanda waje muri iki gikorwa cyo gusura Foire Imurika ry'ibikorwa bijyanye n'ubworozi n'ubuhinzi niki kintu havanye iyi gahunda irakubwira iki ujyanye iki mu Rwanda ibyo mvanyemo hano ni byinshi nk'umuntu uhagarariye kampani ya Mayaga Development Group binyeretse ko dufite urugendo runini mu byo dukora mu buhinzi n'ubworozi dukora cyane cyane ubworozi niko navuga kandi ko ubworozi ushobora kubukora kuri espace nto ishoboka bifite isuku kandi bigatanga umusaruro uri hejuru y'ibyo dukora uyu munsi biragaragara ko icyororo kizima cy'amatungo tubonye hariya cyane cyane amatungo magufi n'inka
biragaragara ko dushobora gutanga umusaruro wikubye inshuro nyinshi ibyo dutekereza tubikoze mu buryo tubonye n'isuku kandi bigaragara ko twagira umusaruro wahaza igihugu mu buryo kandi bushimishije. Ikintu gishyashya udasanzwe ubona mu bworozi bwo mu Rwanda wabonye hano iki? Mbonye yuko hari amatungo afite ibiro umuntu adashobora wibwiye umuntu adashobora kubyumva. Inka ifite hafi toni ntabwo bibaho mu Rwanda. Ikindi ibiryo iryani ibiryo byumye ni ubwatsi bwumye twebwe tuziha ubwatsi akenshi bubisi hano rero ndetse na conservation y'ubwatsi byonyine ni ikintu cyerekana yuko ushobora kugabura wakonserevye ubwatsi wakonserevye ibiryo mu buryo buzima kandi ukagera ku musaruro ushimishije ugaragara ndetse wikubye inshuro nyinshi ibyo dutekereza. Amatungo magufi nayo biragaragara yuko icyororo ari ingenzi mu byo dukora byose kandi biragaragara ko hano icyororo bakizeho ku buryo buhagije ndetse bigaragara yuko hari n'amasomo twakwigiramo hano menshi cyane tugatera intambwe igaragara mu byo dukora. Ndayambaje Alexis nagira ngo nawe nk'umwe mu baturutse mu Rwanda bitabiriye iyi foire rimurika ry'ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi utubwire muri make uko waribonye umwanya ni wawe. Murakoze cyane. Iri mu kagurisha ry'ibikorwa by'ubuhinzi foire agricole ya Libramont yadushimishije cyane kuko twasanze hari aho iterambere barigeze ku bintu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi cyane cyane nk'aho twagiye tunyura dusura bafite imashini z'ikoranabuhanga zikora umurimo wagakozwe n'abantu benshi zikawukora icyarimwe. Twabonye aborozi borora ingurube za kijyambere abo twajyaga tuzikuraho twumva borora bikomeye twahuye nabo baduha amakuru nubwo twasanze amatungo y'ingurube atarimo menshi cyane ariko twabonye ko aborozi twahuye turaganira kandi twumva ku migiranire twahuye nabo n'imishyikirano kuko twashoboye no kuganira nabo biragaragara ko rwose ejo n'ejo amakuru tuyakerera tuzayabona n'igihe tugiye gutumiza icyororo twajya tukibona hafi mu buryo bworoshye. Ikindi twabonye ni uko rwose harimo abantu bamurika ibikorwa byinshi bitandukanye ntacyo utabona mu twabonye aho bamurika intama z'ubwoko utanga ubwoya bwinshi twabonye ahari inka zitanga inyama mbese n'irindi koranabuhanga bitandukanye twabibonye kandi byadushimishije. Twagiye tuhigira rero twafashe amakuru twafashe contact tuzajya tubandikira twandikirane amakuru dushaka kubaza cyangwa se n'icyo dushaka gutumiza inaha tugitumize kuko muri gahunda yanatuzanye nkanjye ubwanjye ku giti cyanjye nuko nshaka korora ingurube cyane cyane zitanga inyama za noneho za ngurube zamara kuba nyinshi nkajya nanjye ngurisha ku isoko ingurube zifite karite iri hejuru ku buryo n'abazajya gushoramo imari nk'uko harimo n'abaje hano twazanye nabo bashaka kujya muri processing y'inyama ku buryo nabo niyo batubera isoko nge naba noroye amatungo bakeneye noneho na wa wundi ugiye muri processing mu gutunganya inyama akoramo amasosiso cyangwa se ibindi bikomoka ku nyama z'ingurube yaba afite icyo aheraho bityo tukuzuzanye. Njyewe nagiye muri ubworozi kuko mbona icyerekezo cy'igihugu abanyarwanda bakeneye kurya abanyarwanda bariyongera kandi nkaba mfite space ngomba kubyaza umusaruro hari ubutaka mfite hano iwacu ku mahari iwacu ku mayaga numva ngomba kubyaza umusaruro kandi bishobora no gutanga akazi no ku bandi baturanyi aho duturanye kandi kuri nabwa ku ruhererekane rurerure mu byo dushobora gukora byose. Ubworozi ukora buri mu kihe kigo ese mwaje hano mu gute? Naje hano ubundi mbarizwa muri association y'aborozi mu Rwanda bo mu Rwanda naje hano mpagarariye kampani nkuriye
yitwa Ngango Holding Limited ari nayo dukora kubirebana n'ubworozi bw'ingurube. Nahiswemo nk'umuntu uba muri association y'aborozi b'ingurube kugira ngo nange nze nitabire nk'umudamu nitabire iyi foire, ngire icyo menya, ngire n'icyo mvanamwo, nshobore kuba nagira nange inkunga nazatanga mu gihugu cyanjye. Ikintu numvise cyantangaje, watangajwe no kuba uri umunyafurika umwe hano muri Imurika ry'ibikorwa by'ubworozi. Byantangaje cyane kubona nk'umunyafurika ashoboye kwitabira, ni uko nari nyizi numvaga ari foire cyangwa expo yitabirwa n'abantu benshi, numvaga yuko ku isi akagombye kuba, cyane cyane nk'abanyafurika nkatwe twe twifuza kugira aho twava n'aho twagera mu birebana n'ubuhinzi n'ubworozi, yakagombye kuba yitabirwa cyane n'ibindi bihugu byo muri Afurika, cyane kubera mu nyungu zacu, kuko ni ahantu umuntu ashobora kwigira byinshi ku buryo byazadufasha kugira aho tuva n'aho tugera. Nifuza yuko n'ibindi bihugu byo muri Afurika babakangurira kugira ngo bashobore kwitabira iyi Foire de Libramont, kuko ni amahirwe adasanzwe ibyo ari byo byose, uko umuntu yinjiye ntabwo ariko umuntu yasohoka. Muri uku gusura iri murikabikorwa cyangwa Foire ya Libramont, twagize amahirwe yo guhura na Minisitiri w'Ubuhinzi n'Ubworozi ndetse na komiseri europeye cyangwa komiseri w'umuryango w'ibihugu by'Iburayi ushinzwe ubuhinzi n'ubworozi, tugirana ikiganiro gitoya. Yishimira ko twabasuye tuvuye muri Afurika by'umwihariko mu Rwanda, ndetse banadushishikariza kuzajya duhora tuyisura kuko hari byinshi twahungukira. Ni ikiganiro cyatugiriye akamaro, twagize n'umugisha wo kuganira n'impuguke cyane abarimu ba kaminuza bakora mu buhinzi n'ubworozi by'umwihariko abaveterineri. Tugirana ikiganiro kigufi cyadufashije kuba twakwiteza imbere. Ntekereza ko uruzinduko rwacu rwatugiriye akamaro cyane.